Muri message ko babimbwiye ngo uwo mugabo nawe ari ahangaha. Ngewe uwo mugabo simuzi, Mana yanjye. Cyokoze abo nzi ni abo bakobwa b'imanga. Ariko ngewe ikintu mba ndwana, mwe muba muzi ngo murimo muratwika, muba muzi ngo murimo murasebya Sabe, ariko Sabe nawe afite umuryango, afite umugore, afite abana, afite ba nyirabukwe, afite na ba nyina, nabo bakurikirana ibi bintu, sibyo? Yampaye nka Sabe. Nawe Sabe ubwira afite uwo umugore. muntu ukuntu aba ameze iki. Sabe afite umugore. Umugore n'abana nyine. Kaho, ariko uzi ko njyewe ngimbi gusa kaho. Uri kumva nawe mukaza Azime. Komeza, Brian. Afite umugore n'abana, afite umugore n'abana, afite umugore n'abana. Kandi nibaza yuko umva nkubwire Godfa, abantu barasirimutse kuri kino gihe. Abantu babaye abasirimu ku buryo nta kintu gishobora kubacika. Ikintu kijyanye na tea, ikintu kijyanye na tea, baba baregeye gatanu kuri.